Nyuma y'indirimbo eshatu ziba zigezweho zirimo zivugwa cyane hano mu Rwanda, reka tugaruke n'umusitari w'umunsi. Uyu mugabo ni umwe mu bahanzi bamenyekanye cyane hano mu Rwanda kuva 2008. Ubundi yatangiye akina football, yakinaga umupira w'amaguru, yakiniye mu makipe amwe namwe ari buze no kubyumvira ari buze no kubyivugira muri buze kumwumva. Hanyuma yaje gukora indirimbo yise Dini Ifaranga, indirimbo yaranahitinze cyane. Nyuma aza kwerekeza mu Bubiligi rero yakomeje kugenda hakorera ibikorwa byinshi bitandukanye bya muzika. Kuri iyi nshuro afite n'indirimbo nshya ari kugenda ashyira hanze izagaragara kuri album yifuza kuzamurikira abanyarwanda. Harimo igice kimwe azamurikira mu Bubiligi, ikindi akimurikira hano mu Rwanda. Ni ugutegereza tukazareba uburyo iyi album ya RTT izaba imeze. RTT twamwohereje ibibazo abisubiza muri ubu buryo. Mugiye kubona ikiganiro kirambuye yahaye BTN muri Stargate. RTT avuga kuri kariyeri ye y'umuziki, turajya tubavangiramo n'ibitaramo yagiye akora ndetse n'indirimbo yagiye asohora. Muri buze kugenda muryoherwa n'iyi interview. Ku bakunzi ba RTT nizere ko iyi ngiyi igiye kubashimisha. Natangira nivuga cyangwa se nibwira abatanzi. Banyita Nikuze Alain Thierry, aba nzwi ku mazina y'ubuhanzi nka R2T, nk'umuhanzi w'umunyarwanda. Mvuka i Nyarugenge ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 12 mu 1984. Mvukira ku babyeyi b'abakene ndetse n'ababuze mfite imyaka 9. Ku myaka 9 nibwo natangiye kwishakishiriza ubuzima. Amashuri abanza nayize mu kigo cya Sainte Famille, naho ayisumbuye nyiga i Nyamirambo, icyiciro kibanza muri Saint André. Hanyuma nkomereza i Kabgayi muri Saint Joseph, ari naho narangije amashuri yanjye yisumbuye. Ubundi nakuze ndi umukinnyi umupira w'amaguru, niwo nari mfitemo impano ndetse impano y'umwuga. Nakuriye mu kipe ya Kiyovu, nkinamo muri Kade, muri Junior, ndetse nkina no mu kipe ya mbere nk'umwaka. Icyo gihe Kiyovu yari ifite abakinnyi bakomeye, ntabwo namenyekanye cyane kuko icyo gihe yari ifite abastari benshi. Ariko nagize amahirwe yo guhita mpamagarwa mu ikipe ya Muhanga. Bibana byiza yuko ariho nahise nkomereza amashuri yanjye. I Muhanga aho ngaho nahakinnye imyaka 3. Maje kwakira imyaka 3 birangirana n'amashuri yanjye yisumbuye. Hanyuma nza guhamagarwa n'umutoza Raoul Shung mu kipe ya Rayon Sport Nyanza. Aho Nyanza nari ngiye icyo gihe Raoul yashakaga abana b'abanyarwanda bafite talent muri football kugira ngo abaforme bazakinire Rayon Sport. Byari umugisha kuri njye kuko nanjye nakundaga Rayon Sport, numva ariyo nakinira. Mageze ariko mu gihe twari turi muri iryo gerageza, nahise mpamagarwa n'ikipe yo mu mujyi wo mu Bubiligi yitwa Olem, kuko nakundaga kwandikirana nayo. Yashakaga nayo guforma abana b'Abanyafrika mu mwuga w'umupira. Hanyuma mpita nerekeza mu Bubiligi. Mu Bubiligi aho ngaho nakinnye mu makipe atandukanye. Navuga ko nakinnye muri iyo kipe nyine yari iri mu cyiciro cya 3e division. Hanyuma nyivamo njya mu mujyi wa Liège. Aho mu mujyi wa Liège naho hari ikipe nayo urebye ni mu cyiciro cya 3e division, naho nkinamo. Nza gukina muri FC Serein, hanyuma nza gukomeza muri Stavero n'andi makipe atandukanye yo mu mujyi muri uwo mujyi wa Liège, ariko mu gihugu cyo mu Bubiligi. Gusa mu mwaka wa 2010 nibwo naje guhura n'umuziki. Ntabwo byantunguye kuba umuhanzi kubera ko nari mfitemo impano yo kwandika indirimbo no gukora za playback. Ibyo nabikoraga mu nkiga muri za secondaire, abo twiganye barabizi, aho za Saint Joseph n'ahandi ku bindi bigo. Kuri nge numvaga n'ubundi nzaba umuhanzi, numvaga nisohoka mu mupira nzaba umuhanzi. Ariko icyabaye imbarutso ni iki: najyanye n'umuhanzi w'umurundi, wenda nashaka kuvuga izina hano,
tujyana muri studio mu mujyi wa Antwerpen ku mu producer witwa Germain, ngiye kumwandikiramo indirimbo. Tugezeyo turandika indirimbo, maje kuyandika araririmba, agezemo hagati umu producer aravuga ati ese ntabwo byashoboka ko haba irindi jwi rijyamo kugira ngo indirimbo irusheho kuryoha. Nta wundi muntu wari uhari, hari ngewe n'uwo nguwo na producer rero aravuga ati ese ugerageze uririmbemo tumve. Ndaririmba, maje kuririmba producer aratangara cyane, arambwira ati uririmba gutya, ufite ijwi rimeze gutya kandi ukaba wandika n'indirimbo, kubera ko utakora indirimbo zawe? Nibwo nahise mubwira nti ngewe numvaga nanjye nzaba umuhanzi, ariko ntabwo nabitekerezaga cyane kuko ndi mu mwuga w'umupira. Hanyuma rero nibwo yambwiye ati arashaka kunkorera imiziki. Ndamubwira ngiye mu rugo kubitekerezaho. Ngeze mu rugo ndavuga nti uriya mu producer mbonyemo kuba mfite talent y'ubuhanzi ni iby'akamaro cyane. Nibwo nahise niyorganiza, hanyuma mfata indege ndavuga nti indirimbo ya mbere ndayikora mu gihugu cyanjye cy'u Rwanda. Nerekeza mu Rwanda, aho nageze nyine mpura n'umuvandimwe witwa Rwangisa, presenta Lick w'umuproducer niwe wari ukomeye cyane mu Rwanda icyo gihe. Hanyuma ndagenda turabona ni Nyamirambo muri studio yitwa Unlimited Record. Hari mu mwaka nyine wa 2010. Lick ampa ibigeragezo byose bishoboka kugira ngo arebe nimba koko ndi umuhanzi, abona ndabishoboye. Arambwira ngo ninandike indirimbo ya mbere nanditse yitwa Idini y'Ifaranga. Idini y'Ifaranga ndayandika, ndayiririmba. Icyo gihe haragezweho abahanzi nka Tom Cruise, ba The Ben, ba Meddy, gutyo. Abo bahanzi rero baririmbaga urukundo cyane, ariko njye naje ntaririmba urukundo kuko nakoze iyo ndirimbo yitwa Idini y'Ifaranga. Bitangaza abantu, abanyamakuru barahurura, barayifata indirimbo, ibi bintu byatari. Nanjye mpita niyumva muri monde y'abahanzi, niyo ndirimbo yanjye ya mbere ihita imenyekanisha nk'umuhanzi. Ni gutyo ninjiye mu muziki. Byabaye ngombwa ko mpita mpindura gahunda kuko nari mfite ukwezi kumwe, nkugira amezi 2 mu biruhuko nari mfite. Hanyuma nkora album yose, naririmbye indirimbo zitandukanye. Icyo gihe ngewe nta inspiration y'urukundo nari mfite cyane, ariko naririmbye indirimbo nka Ndagira Inzira, ndirimba Mpenzi Wangu, ndirimba Inzoga Iroshya, ndirimba Kurya Utabara, ndirimba indirimbo nka Ihinduka, ndirimba indirimbo zitandukanye ziri mu buryo butandukanye no muri style itandukanye itari isanzwe mu Rwanda. Album yanjye rero yarakunzwe cyane, ikundwa cyane mu Bubiligi muri uwo mwaka, aho nagiye nkora ibitaramo bitandukanye byo kuyimenyekanisha. Abantu bagura amasede yanjye bagira gute, mpita fata icyemezo cyo kuvuga ati uru rugendo rw'umuziki ndarukomeje. Urebye mu mwaka ukurikiyeho wa 2011 na 2 nakoze indi album yitwa Utuvugirizo. Utuvugirizo yariho na indirimbo nyinshi zigera nko ku 10. Mu mwaka ukurikiyeho nawo wa 2013 14 nakoze indi album yitwa Impumeko. Naho mu mwaka wa 2015 na 2016 niho nakoze album yanshimishije yitwa Intero y'Umutima. Intero y'Umutima nayikoze nitonze, nanditse noneho ndirimba ku rukundo cyane kuko naririmbye indirimbo nka Savana yakunzwe, ndirimba Yombi Yambi, ndirimba Nasomye Inkeri, ndirimba Best Love, ndirimba Akanini k'Umutwe, ndirimba Ubukene, ndirimba Anje Mutima, ndirimba indirimbo zitandukanye ziri muri style ya Afrobeat, ariko abantu bakaba bari banzi nk'umuntu uririmba muri R&B cyangwa se zouk cyangwa se Afro zouk. Noneho ngerageza kwinjira muri style ya Afrobeat neza, ari nayo style numva indyohera, ngomba kuzaza ndirimbamo. Urebye nagize imbogamizi zuko mbaye umuhanzi byatunguye abantu benshi cyane abantu twari tuziranye, abantu bari inshuti zanjye, abantu
babavandimwe abantu b'iki baravuga ati yageze mu muziki gute, yataye umutwe, yabuze icyo akora cyangwa ibiki n'ibiki. Ariko bumvisha indirimbo zanjye baratangara, bamwe bagirira ishyari, abandi baranyanga, abandi bamfata uko bashatse, gusa bose bageze aho barabyakira yuko ndi umuhanzi kandi navukanye iyo mpano, ndetse abenshi baravuga ati koko ufite impano yo kuririmba, impano y'umuziki, kandi turabishimye. Bamwe na bamwe bahinduka abafana banjye, abandi bahinduka ishyamba rirerire, ariko ntacyo. Icyo navuga ni uko mu muziki umuntu yigiramo ibintu byinshi, yigiramo ubwenge bwinshi, ahuriramo n'abantu benshi, yungukiramo inshuti nyinshi, yungukiramo abavandimwe benshi, kandi agiramo abanzi benshi, kubera ni urugendo rukomeye, ni urugendo rusaba kugira discipline, kandi nanone ni urugendo rurimo success, rurimo amafaranga, rurimo ibintu byose. Abantu baba bakuzi mbere, uhindutse umustar, uhindutse umuhanzi, nyine batangira kukuyoberwa, kubera ko uhindura imico, uhindura imyifato, uhindura ubuzima, uhindura style, bigatuma rero abantu bavuga ati uyu twari tuzi gutya abaye uyu nguyu. Ikindi nakongeraho nuko umuziki nyarwanda buriya twawuhawemo impano. Ndashimira abahanzi bose bakora umuziki nyarwanda, kubera ko guturuka muri iyo myaka ubu umuziki nyarwanda umaze kwamamara, umaze kugera ku yindi niveau. Natwe dushobora kuririmba mu kinyarwanda, tukaririmba muri style zitandukanye, kandi umuziki ugakundwa n'abanyamahanga n'abantu bose batandukanye, kuko bimbaho njya nkora ibitaramo hirya no hino. N'ubu ngubu mfite igitaramo mu mujyi wa Zer, ni umujyi w'Abafurama, kandi natumiwe n'abantu b'Abafurama bafite akabari aho ngaho karimo na restaurant. Nkazaririmbira kuri Grand Place yaho, nkabataramira hamwe na orchestre. Ubwo nanakangurira abantu batuye mu biryo, abafana banjye kuzitabira icyo gitaramo. Ni kizaba le 4 z'ukwa gatanu, ejo bundi, ukwezi gukurikiraho muri uno mwaka. Noneho nkazabashimisha cyane, urumva hazitabiramo abantu bose batandukanye, cyane cyane abazungu, kandi nzaririmba indirimbo zanjye zo mu kinyarwanda. Ni ibintu bishimishije gukora umuziki, ni ibintu bishimishije kuririmba mu kinyarwanda, ni ibintu bishimishije guharanira umuco w'igihugu cyanjye, ni ibintu bishimishije kugaragara nk'umunyarwanda, nk'amateka y'u Rwanda muri muzika. Ndetse mfitemo urugendo rurerure muri muzika, kubera ko namaze kwandika izindi ndirimbo zigera kuri 30, ariko uno mwaka wa 2015 na 17 na 18 ndashaka gukora indi album nise Ndi Umunyamugisha. Iyo album rero ikaba izaba iryoshye cyane, nzaririmba muri style ya Afrobeat, Afrozouk, izaba ari indirimbo z'urukundo cyane cyane, ariko nzashyiramo n'indirimbo za gospel z'Imana, kubera ko Imana yangiriye ubuntu bukomeye. Imana irankunda cyane, ndetse nagize amahirwe yo kubimenya y'ubwayo binyibwire ko inkunda. Ubu ni ubuhamya nabaha yuko ndi umunyamugisha cyane mu buzima busanzwe. Urebye guturuka aho mvuka kuzamuka kugera mu buzima mfite ubu kano kanya, ndi umunyamugisha, kubera ko ubu ndi umuntu uba mu buzima nifuzaga, ariko ntari mfite ubushobozi bwo kuzabugeramo, ariko kubera ukuboko kw'Imana nyine narazamuwe, Yesu angirira neza. Nakomeza nshimira ubuyobozi bw'u Rwanda, nshimira u Rwanda, nshimira perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Ndashimira cyane cyane uwo musaza aho atugejeje. Yakanguriye abanyarwanda kumenya ubwenge, yakanguriye abanyarwanda kwihesha agaciro, yakanguriye abanyarwanda gukomera no guhatana muri iyi si nyine. Natwe ubu ngubu nk'abanyarwanda aho turi hose mu isi turakaze cyane, kuko hari ahantu ngera navuga ko ndi umunyarwanda, bagahita bavuga abanyarwanda, agahita abona ko nyine turi abantu bafite valeur, bafite agaciro.
Ni byiza cyane, ndashima nyine iterambere ry'u Rwanda, ndashima ubuyobozi bwose bw'u Rwanda, ndashima abanyarwanda uburyo bihesheje agaciro, ndashima abanyamakuru bacu uburyo bamamaza ibikorwa byacu bya muzika by'iterambere, ndashima abahanzi uburyo bakorana imbaraga, donc ndashima byose kugeza kuri uno mwaka aho tugeze dutera intambwe. Narangiza nshimira abafana banjye cyangwa se abakunzi banjye aho bari hose mu isi, mbabwira ko R2T nk'umuhanzi w'umunyarwanda wavutse muri 2010 mfite urugendo rurerure kugeza uyu mwuka mpumeka ucizemo, guhanga, kuririmba, kubagezaho ibyiza bikubiye mu mpano Imana yampaye. Icyo navuga gikomeye ni ukwifuriza abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda amahoro kuri twese, amahoro ku banyarwanda, amahoro ku bakunzi b'u Rwanda, amahoro ku isi, kandi twese tugomba kuyaharanira, tugomba kwikunda no gukunda abandi, tugomba kuba strong mu buzima bwose. Ifaranga niyobokwa na benshi, agaciro k'ibintu kari kugura kamuntu, abatunzi bya mirenge nibo mana z'isi. Ifaranga niyobokwa na benshi, agaciro k'ibintu kari kugura kamuntu, abatunzi bya mirenge nibo mana z'isi. Ifaranga niyobokwa na benshi, agaciro k'ibintu kari kugura kamuntu, abatunzi bya mirenge nibo mana z'isi. Ndwara y'ubutunzi tuma benshi baryamirwa, abakene bagumara igishoro cy'abakomeye mw'iyi si, abanyantege nkeya n'umutungo w'abakomeye mw'iyi si, abadafite kirengera ntibabwira n'ijambo, urukundo rwo mw'isi rwo rukurikira amagana, abaherwe bo mw'isi nibo bazi ubwo buryohe. Ifaranga niyobokwa na benshi, agaciro k'ibintu kari kugura kamuntu, abatunzi bya mirenge nibo mana z'isi. Ifaranga niyobokwa na benshi, agaciro k'ibintu kari kugura kamuntu, abatunzi bya mirenge nibo mana z'isi. Sekiguma kuryinyo, umutima upanga indi migambi, ubukene bukabera benshi umutego wo guhemukira abandi. Gikinera agahinda mu buzima bw'isi, n'uguhangayika mw'isi, ubukene n'umuruho, maze umunsi w'iherezo sinzabone n'ijuru, narutwanu wari kwibera umusozi, giti cyangwa inyamaswa, nkazacika rwa rubanza rwateganyirijwe muntu. Ifaranga niyobokwa na benshi, agaciro k'ibintu kari kugura kamuntu, abatunzi bya mirenge nibo mana z'isi. Ifaranga niyobokwa na benshi, agaciro k'ibintu kari kugura kamuntu, abatunzi bya mirenge nibo mana z'isi. Ifaranga niyobokwa na benshi, agaciro k'ibintu kari kugura kamuntu, abatunzi bya mirenge nibo mana z'isi.
yeha ry'ifaranga niyobokwa na benshi agaciro k'ibintu kari kugura kamuntu abatunzi bya mirenge nibo mana z'isi yeha yeha arakoze cyane umuhanzi RTT. Ubundi abantu bavuga urufaransa dore ko abana muri Belgique bakunda kuvuga ngo RTT. Akaba ari rero umwe mu bahanzi bafite ijwi ryiza. Buriya RTT yagiye yandika n'indirimbo nyinshi cyane. Hari n'amakuru yavugaga ko nka Paradiso ya Princess Priscilla ari kumwe na Meddy ari RTT wayanditse. Hari n'izindi ndirimbo yagiye yandikira ba The Ben, ba Priscilla n'abandi benshi batandukanye. RTT ni umwe mu bahanzi bakomeye.